mbonye amafoto mu kanya Paul Muvunyi yagiye kumusura ni ibintu byiza cyane ubona yuko umukinnyi arimo kwitabwaho kandi ari hafi ubuyobozi bwa Rayon Sport muri hafi hari ikintu kiba ku mukinnyi uwo ari wese wagize biriya bibazo cyo kugira icyo bita nka trauma imeze gutya donc wari top score ku bitego 13 mu mikino 14 wari umaze kuba shushu w'abareyo abareyo bose babizi neza ko uri umukinnyi ngenderwaho izina ryawe ryubashywe wari ubizi neza ko ni umwanya mwiza wo kuba wazagurishwa ukabona amafaranga menshi kuko Folnganye yari afite amakuru kimwe n'abandi bakinnyi bose baza mu Rwanda yuko Rayon Sport ishobora kukumurika bikakorohera gukora transferi irimo amafaranga menshi. Arabizi neza ko byabaye kuri baje buri mwengo, arabizi ko byabaye kuri baonana, arabizi ko byabaye ku bandi bakinnyi batandukanye ba Karibu n'abandi. Umukinnyi wabaye mwiza muri Rayon arabizi ko byabaye kuri ba Diarra bakasirye ba Sarpong. Arabizi ko ni ikipe nyine irebwa hano ku mugabane ku buryo ubushobora gusohoka igihe n'igihe. Icya kabiri hejuru y'amafaranga yashobokaga yarafite n'inyota yo kuvuga ngo mbe nanagira icyo mbasigira aricyo gikombe. Ariko ikiruta ibindi byose uyu mwana w'umuhungu yarafite amahirwe menshi yuko yaba top scorer mu mateka y'u Rwanda watsinze ibitego byinshi muri champion imwe. Nuvuga ngo uwigeze kubikora agakora ibitego 20 yari umusore witwa Jules Urimuhengu. Uyu yarafite amahirwe yuko ashobora kuzakora na 22 cyangwa 21 ukurikije umuvuduko yari ariho wo gutsinda. Wumve ko yari afite ibitego 13 mu mikino 14 kandi yari asigaye imikino 12 yo gukina. Abantu bavugaga ngo akeneyemo ibitego gusa 8 akagira 21 agashyiraho agahigo kandi niyo bataka bose uzi banyuze muri championnat uzabibona 8 pe uzabibona 8 mu mikino 12 yatavunika. Reba ibyo bintu byose bikuri imbere ni nabwa bwiza bwo muri biravuga ngo tuzambikwa. Uri kuvuga ngo nshaka kuzakora hagahigo hazaba all time top scorer muri record breaker muri championnat y'u Rwanda ngasetinga ibitego byinshi bwa mbere mu mateka ya championnat y'u Rwanda 21. Ibyo bintu byananiye Jimmy Gatete ibitego byinshi yakoze ni 16 muri match 30. Hanyuma akabatekereza akavuga ngo mana yanjye Rayon nanayo n'igikombe azi icyo bivuze kuri iyi community y'abafana ba Rayon Sport. Akaba barati nakora na move kabona amafaranga. Uyu muntu akisanga avuga ngo ugiye kumara umwaka wose kuko abantu bumva ngo ni sezo bakajya ngo ni sezo gusa. Igihe azakirira nyuma wenda y'amezi 6 azagira igihe cyo kongera kwitoza gahoro gahoro kugira ngo agaruke. Therefore abahanga rwose mu kuvura ibintu bya ACL bavuga yuko amezi make ari 9 kugira ngo wongere ukine umupira. Urafata ko turi mu kwa gatatu urumva ko ni mwaka utaha urebye nibwo azaba ari yabaye tayari kongera gukina. Ibyo nakwita kuvuga ngo ari fit neza wamwizera muri match. Icyo kintu rero kiramuhungabanya mu marangamutima. President rero Muvunyi yagiye akamubwira ati turi kumwe ikipe ikamuvuza. Icyo ni ikintu cyiza cyo gushima. Ikipe igomba kumufasha muri rehabilitation nyuma yo kubagwa, imibereho ye, ibyo kurya, ibyo kunywa. Uyu muhungu ntazabasonzane bareyo. Ndahamagarira abantu mwese mufite amafaranga muri Rayon gusaba nimero ya Folnganye mumwiteho nanatahi wabo mujye mumukurikirana kuko nicyo kintu kigaragaza yuko mwaba muha agaciro service yabahaye mwatwara igikombe mutanagitwara kuko uyu muntu abafite ibikomere abakeneye abantu bamuba hafi. So ibyo rero ndabona ari intambwe nziza batangiye yo kumwegera. Ikindi buriya nk'ibintu by'imvune hazamo no kuganirizwa bamushakire n'abaganga babahanga mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe bamuganirize. Mwabonye ko nka umwana nyingi yaragarutse aho bamubagiye irigufwa ryo mu gahanga asigaye atinya kwiyangaje mu madiweri traumatisme crânien ufite akantu k'ubwoba. Ikintu cyanyuma cya gatatu gikomeye cyane rero ku mukinnyi nk'uyu ni ukumwihanganira. Kumwihanganira ni iki? Nanagaruka mukabona si wa wundi mwari mwarabonye igihe yari muzima nimuza iki kintu ndakibingingiye abare kuko muri aperi baragikoze ndabaho urugero
ntimuzakore iryo kosa. APR umuntu witwa Barafinda yarabafashije muri saison nka zingahe ku bwa Diri. Barafinda abafasha gutwara ibikombe. Barafinda agira cyaravunika muri ziko yigeze kuvunika. Aho Barafinda agarukiye asanga hari abandi bawinga beza bazanye. Asigaye ajya mu kibuga abafana ba APR umuco ntari imbazo ejo bundi narawubonye birambabaza bakamukomera bibi cyane. Ni gute umuntu warwaye serivisi ziguhesha ibikombe umuntu warwanya ishyaka mu gihe yari afite imbaraga ari gukira imvune arwana no kongera kwintegra none umwana wacu w'umunyarwanda ari kugaruka mukamuzomera ngo bububuke mukinyi ubahagarariye mu ikipe y'igihugu. Ibyo byakorwa n'umufana wa mukeba we itsoke. Ibyo rero abareyo muzabimenya ko ashobora no kutagaruka wenda ari mwiza cyane, may God forbid, sibyo nifuza, ariko bene uwo muntu mukomeza kugenda mumwankuraje mumuha amashyi ya minota mike yagiyemo nagiye ushamubwira ati courage kubera iki ibyo biraremesha biramugarura abona ko muhari abona yuko mumwitayeho bikongera bikamukomeza akongera akagaruka muri forme. Rero ni umuntu wo kuba hafi. Hanyuma tuva kuri derby ku munsi w'ejo nibwo habaye inama muri stade Amahoro. Ubwo inama ibijyanye n'abo kwicarana n'abafana abahagarariye abafana nabona ba Jangwani ba Claude ndetse na ba Kabange n'abandi batandukanye bagabanye abakamani Kayisire uyu Damuru Kamayiresi nawe yarahari ngo bafashe stade barayigabana. Icyo bashaka kwirinda no kugira ngo abafana bategerana cyane. Baravuga bati abakunzi ba APR bazicara guhera mu 122 kugera mu 142. Ubwo ni hasi no hejuru muri bona upper and lower ball. Abareyo bazicara mu 103 kugera mu 122 ariko ukuntu babigabana n'ubundi bijya guhura na stade mu kera ubanga mu mworica mu 14 mu 17 ubanga niko bimeze ariko baragabanye. Ubwo indi myanya isigaye n'ubanga bazicama abandi bakunzi basanga umupira w'amaguru ariko babafana babahuriga bambaye amajezi y'amakipe yabo banga bazicara gutyo ejo barabigabanye babona uburyo bazicara kabisa. Ngo ibi biragaragaza ko stade ishaka kuzuzura nkibona uko bagabanye nshaka gusaba umuntu bita Rugangura Axel ngiye kuba deploying inshingano. Axel kugeza ku munsi wo cyumweru yogeza match niwe muntu ushinzwe mu rubuga rw'imikino imibare y'amatike